abama pendo baraza umuziki barawukata abandi bakoma mashi abandi bakoma mashi iyo niyo mana zokora iyo niyo mana zokora iyo niyo mana haleluya iyo niyo mana zokora iyo niyo mana zokora kwati tambele mana wale mwavuga ngo ngirimba abamawapo bose nkabica barongera baraserebura barongera baraserebura zaburi nshya come on so yego haleluya oya buri wese nanyeganye guko byumva yi umve no ku mugongo wa kizimana yadukijije indwara we nyeganyega umve Yesu uyu munsi mana we harari wawe Yesu uyu munsi harari wawe Yesu uyu munsi harari wawe Yesu uyu munsi harari wawe Nozaga sangura shonje Yesaja kabura Yesu uyu munsi harari wawe Yesu, uyu munsi, harari wawe. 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 Ashaka kureba Yesu ntiyabishobora kuko yari bugufi bugufi cyane habaye umugabo akitwa Zakayo Zakayo wa Gogo yari bugufi ashaka kureba Yesu ntiyabishobora kuko yari bugufi Mugufi cyane igirinama nziza yo kurira igiti Yesu ageze aramubona igirinama nziza yo kurira igiti Yesu ageze aramubona igirinama nziza yo kurira igiti Aho Yesu yageze hageri byiza Aho Yesu yageze abantu baraseka Aho Yesu yageze ibintu bigenda neza Aho Yesu yageze ibintu birahinduka Aho Yesu yageze hageri byiza Manishimwe Aho Yesu yageze
abantu bashira inyota n'icyaka oh aho Yesu yageze inzara nayo irashira ndabyemera nanjye aho Yesu yageze ibintu birahinduka uyu munsi Yesu arari wawe oh kandi nanjye ubwanjye Thank you.
kugira mu kwa 12 bavuga ngo nuzarenza mu kwa 2 kabivuna ukageza mu kwa 4 none yahere mu kwa 1 bivuna tugeze mu kwa 8 nako kurarangiye tugiye gufata kwa 9 abiteguye noheri nziza n'umwaka mushya muhire haleluya we izabivunagura mpaka turi ubunani yasike Mwishuru habanye na mikomeye yo gucungura umwana w'umuntu mwishuru na misini kuzimu maze nkabura numwe inare yo mu muryango wa Yuda mwishuru habanye na mikomeye yo gucungura umwana w'umuntu mwishuru na misini kuzimu maze nkabura numwe inare yo mu muryango wa Yuda mwishuru habanye na mikomeye yo gucungura umwana w'umuntu mwishuru na misini kuzimu maze nkabura numwe inare yo mu muryango wa Yuda inare yo mu muryango wa Yuda yaranesheje niyo mpamvu mubona twicaye aha yaranesheje niyo mpamvu ujya mu mujyi ugataha amahoro yaranesheje niyo mpamvu twicaye aha na kidukoma yaranesheje niyo mpamvu dufite amahoro yaranesheje niyo mpamvu urya saa sita ndetse na nijoro twebwe ntabwo dufite ubwoba ko kumanya dutewe ishema no kuvuga imirimo ye yadukoreye ibyakoze byose birivugira Yesu we urakomeye twebwe ntabwo dufite ubwoba ko kumanya dutewe ishema no kuvuga imirimo ye yadukoreye ibyakoze byose birivugira Yesu we urakomeye ngo Yesu ageze ate ababyemera tugire gutya turebe ko Yesu akomeye we ninde wahumuye za mpumyi ninde wasuye umwana wa Yayiro ninde wagendeye hejuru y'amazi bakumirwa ninde wagutabaye ajya gihugiye kubyara bimbwire ninde wakugaburiye muri guma mu rugo ngaho mbwira ninde wasuye agakobwa ka Yayiro byari byakomeye ninde wakishije udedemanga amazi kamuzibura we ninde wadutabaye kuva kera ngaho nimubwire ninde wadukuyeho zakarande zo mu miryango mubwire ninde watuvumuye baratuvumye ngaho nimubwire sha ndashaka barimwe bwe mubivuga niba ariyo yabikoze aba hano mubwire ninde wabikoze ngaho nimubwire
nibari imana yabikoze ndashaka bo mubyivugire Yesu ndashaka imungira umuntu wabajanye hahandi Yesu ninde wabakuyeho karandeza rizimeze nabi Yesu ninde wadutabaye tumeze nabi nimungire ninde tugejeje ahangaha tugeze ngaho nimungire Yesu arakomeye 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 nirwayi Yes, arakomeye tugira gutya arakomeye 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 nirwayi arakomeye Mwaninde uwahumuye zampumyi Yesu Mwaninde wazuye Lazaro Yesu Ninde wavuze ngo bahomaze ugahita bahombwira Yesu Ninde wavuze ngo uzagukora wazambona bimbwire Yesu Ninde batugiye mu mujyi wa Kigali mutagira kazi Yesu Ninde ubagaburira sasana ninjoro ngaho nimumbwire Yesu Ninde ubambika mukaberwa nta kazi gahamba ya mufite Yesu Ninde ubarindira abana bajya ku ishuri bakagaruka amahoro Yesu Ninde wadutabaye akadukuraho icyorezo Ninde urinda igihugu cyose twasinziriye ninjoro Ninde uduhagazeho tugeze 2023 Yesu Yeah arakomeye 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 n'intwari Yes arakomeye Yes arakomeye ndashaka mubigira gutya gakomeye intwari arakomeye arakomeye data we yewe data we sawa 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 Oh, I forgive me, Mom. Oh, I forgive me, Moimana. Yahidakiza, Kuko Kishendu Kouche, Tuoni Neze, Nacho Dushintu Iteta, Nachata Kose, Dushinye Kuyo Seya Kose, Ahimase. Kandu Wafuga. Oh, I forgive me, Moimana. Yahidakiza, Kuko Kishendu Kouche, Tuoni Neze, Nacho Dushintu Iteta, Nachata Kose, Utumye muri uyu mugi wa Kigali yakurinze kumwara ninde waturinze kumwara muri uyu mugi mukomera amashyo muvugirize impunda rakabyara gaheka noneho iri ni ijoro ry'impinduka mubwire ngo iri ni ijoro ry'impinduka muhanurira umubwire ngo ibyawe byananiranye imana ibihindure imana nibihindure nigira ikihindura mu buzima bwawe Imana nigira ikikora mu buzima bwawe kuko wayumvi ukaza mu mpinduka Imana nihindure ubuzima bubi bube bwiza Imana nikize indwara Imana nikora imirimo n'ibitangaza Imana nishyireho icyerekezo Amina Murakoze cyane iyi gahunda irakomeye nawe wayiguha ntago washobora kumenya ibyo uvuga muri aka kanya ariko muri aka kanya reka mpamagara umwigisha aza akoreho gatoya narangiza gukoraho gatoya turaza gukomeza wa mugani se bitwaye iki hari cyo bitwaye ndibwira ko tugiye kumva ijambo ry'Imana duhagaze noneho ba bantu baza mu mpinduka bavuye mu ntara turabakiriye mu izina
rya Yesu Imana ibaho umugisha reka tugusengera Imana mwari mushe mutambuka sengera Imana avuga Imana ho gatoya dukomeze bitwaye iki senti yaravuze ngo twese duhaguruke nkako yaravuze kano nongo di special ngo turyumve duhagaze siko avuze turaryumva duhagaze uyu munsi mana turagushimiye mu izina rya Yesu turaguhimbaje turagushimiye mwami turagushimiye pa turagushimiye ma turagushimiye mana turagushimiye turagushimiye kuri kugenda turagushimiye turagushimiye kubwo imirimo koze mana bana numwigisha ugiye kutuganiriza ijambo bamuhaye mitima yacu ikomeze kwagukira imbere yawe kugira ngo tumenye icyo dushakaho kandi uzaduhereza urwiza kubwa Yesu umwami n'umukiza wacu amen yes ashimwe soma ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Mariko turasoma igice cya 7 nabwo byoroshye igice cya 7 umurongo wa 31 niho tugiye gusoma ijambo rimazemo iminsi ririmo kumfasha ava mu gihugu cy'Itiro anyura i Sidoni agera ku nyanja y'i Galileya anyuze hagati ya Dekapoli bamuzanira igipfamatwi kandi kidedemanga baramwinginga ngo agishireho ikiganza agikura mu bantu arakihererana agishira urutoki mu matwi akira amacandwe agikora ku rurimi arararama Kristo areba mu ijuru asuhuza umutima arakibwira ati efata risobanurwa ngo zibuka amatwi yarazibuka inananya y'urimirwe irahambuka avuga neza arabihanangiza ngo batagire uwo babibwira ariko uko yarushagaho kubihanangiriza niko barushagaho kumwamamaza rwose baratangara cyane bikabije baravuga bati byose abikora neza azibura ibipfa amatwi akavugisha nibiragi mwakire neza ijambo ry'Imana ni ijambo rito cyane rivuga ngo Yesu uyu mugoroba gukure mu bantu yira umuntu mwihagararanye mubwira ngo Yesu agukure muri rubanda Yesu agukure mu bantu narangiza kwihererana haleluya ijambo rya kabiri nagukura mu bantu akuvuga ijambo atavuze ku bandi haleluya iyo Yesu agukuye mu bantu akuvuga ijambo atavuze ku bandi wateye haleluya mani gukure mu bantu mani gukure mu bantu utahanirye ubwire imana ngo uyu mugoroba nkura mu bantu mani gukure mu barwayi mani gukure mu banyabyaha mani gukure mu ndushye imana ikwihererana uyu mugoroba imana igira ikikora iyo Yesu agukuye mu bantu nabwa kugarura uko wagiye si kugaruka aya makuru na makuru ya Yesu ngo yanyuze Sidoni reka tuvuge ngo anyuze Sejemu ahanyuze bibiri ratubwira ngo bamuzanira igipfamatwi bivuga ngo uyu muntu bamuzaniye yarasanzwe afite ikibazo mu bantu hari igihe umuntu abaho akaba ikibazo mu bantu abantu bumvise ko Yesu yahanyuze barangije baravuga ngo ibyacu reka tubireke ariko uyu nguyu watubereye ikibazo reka bari we dushira Yesu bamuzanira Yesu akakanya Yesu yitegereje uyu muntu aravuga ngo uyu muntu naco nakora ndi mu bantu Yesu azi ubwenge azi ibikorekera mu bantu habi bibi mu bantu haba amagambo mabi mu bantu barasesereza mu bantu barangana mu bantu hari ibyo bakora bitari byiza mu bantu batanga ubuhamya butari bwo mu bantu bakuvuga ibitari byo ariko Kristo turi imbere amubonye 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 aramufata mukura muri abo bantu bari bamuzanye aramwihererana abanza kureba ikibazo muri konsiritasiyo ya Yesu Yesu ajya yihererana abantu akabakora konsiritasiyo aravuga ngo niki cyaguteye umupfamatwi niki cyatumye udidimanga arangije Yesu mbere yuko abikora ngo asuhuze umutima niwe muntu wa mbere Yesu yasengeye ngo ararama areba mu ijuru asuhuza umutima arangije ngo akira amacandwe
agikora kururimi avuga ijambo rikomeye aravuga ngo Yefata uyu mugoroba Imana ivuga Yefata ku buzima bwawe nivuga Yefata ku bana bawe nivuga Yefata mu bibazo byawe nivuga Yefata sejemo nivuga Yefata mu banyamuhima nivuga Yefata mu baje gusenga tera haleluya arangije kuvuga iryo jambo biratubwira ngo Yesu amugarura mu bantu yagiye adidimanga agaruka atakididima yagiye atumva agaruka agira gute yemwe yumva wateranye amajoro menshi ariko uyu munsi nutaho uko waje uyu munsi uhure na Yesu bwira umuntu muhagaranye ngo uhura na Yesu nutaho uko waje ngo ababibonye baravuga ngo mbega umugabo uziko azikuzibura ibiva amatwi Yesu azi kuzibura Yesu azi gutabara Yesu azi gukiza yo kabya Yesu azi gutanga ihumure Yesu azi gutanga impinduka Yesu azi gutanga ubuzima Yesu arabizi akora ibyananiye abantu byose akabikora neza tera haleluya byose akabikora neza ngo icyatangaje baraho bose baratangara baravuga ngo uyu mugabo byose abikora neza azibura ibipfa amatwi akavugisha nibiraki byose Yesu abikore neza muri uyu mugoroba turambura ibiganza dusenge mwami wacu Yesu turagushimiye tumaze kumenya ko wanyuze sejemu muntu wese nabwira Yesu cyamubabaje Yesu yavuze ko hari ibyo akoze ariko n'umugabo wumva n'Imana yumva gusenga ariko tutarasenga tutarasenga ndashaka guhamagara umuntu waje guterana muri riteraniro akaba atarakira Yesu nk'umwami uyu munezero urimo gutambuka nawe afite ibihe byiza birimo kuza nabyo afite ariko agaciro k'ibintu uko twakira uyu mugabo witwa Yesu mereza amahirwe uyu mugoroba umuntu ushaka kwakira Kristo nk'umwami rambura ikiganza tugusengere tambura ikiganza tugusengere utahana uyu mugabo agukure mu buraya agukure mu bangana agukure mu businzi agukure muri ibyo akwihererane akuvugaho ijambo ritandukanye n'ibyo ababyeyi bavuze urahari ngo tugusengere rambura ikiganza kirambure cyane wigira isoni teri intambwe zano tugusengere ima teri intambwe zano tugusengere ima tugiye kubwira Yesu ngo natuvugeho ijambo atavuze kubana ngwino nawe Yesu akuvugeho ijambo ugize amahirwe wa musore we ugize amahirwe wa mukobwa we ugize amahirwe wa mugabo we mubyaha na amahirwe ariyo nubwo waba umwe nubwo mwaba babiri tahana amahirwe aruta diplome tahana amahirwe aruta amashuri tahana amahirwe aruta amafaranga tahana amahirwe aruta abagabo tahana amahirwe aruta amazu gutunga Kristo biruta amazu biruta ibyo abantu bahanga amaso biruta ibyiza abantu bafite gutunga Kristo n'uburinzi n'ubusho boze kuba utamufite nishano nishano kuba utafite Yesu nishano twakire mwarimo turagutegereje ngwino tugusengere n'umuntu waguye agakizwa kagwa nawe ngwino tugusengere Yesu aguhaya amahirwe agiye kugukura mu byakugushije akwihererane ngwino wiruka n'uzu yaza iriteraniro nirisanzwe nubwa mbere tubwiriza abantu bahagaze ngwino Yesu aguhaya andi mahirwe ngwino akwihererane nagukure mu bantu nagukure mu buyobagiza nagukure mu byakwishe nagukure mu byendaga kukwica Satani yarafite umugambi mubi wo kukwikira mu byaha ariko Yesu araje azanye ibyiza azanye ijambo ry'ihumure agiye kudukura mu bantu agiye kutwihererana agiye kutuvugaho ijambo atigeze avuga ku bandi nagukure mu bantu twakire mwarimu abasengerima reka abantu babanze batuza iminwa yabo mwijeje imitima yanyu kubwo ijambo mwumvise nimwatuza iminwa yanyu uyu mugoroba w'umugisha Imana igoboto indimi zanyu izibuye amatwi yanyu mubashe kumva ibyiza bikwiye kumva mu nzu y'Imana muvuge ngo mwami Yesu tuje imbere yawe tuguciriye bugufi twemeshe kuri umwami wacu kubwo ijambo ryawe tumaze kumva tubahari ngo isosa z'umubi dukure mu mwishima dushyira mu mucyo wawe urakoze kutubabariye urakoze kutugiriye neza natwe tukwakiriye nk'umukiza uherayo uyu munsi indimi zacu zigiye kuguhamya kuko imitima yacu kwizeye urakoze kutubabariye kandi dutunganije tubisabye Imana Data mu izina rikomeye rya Yesu amen mwami Yesu mwana w'intama w'Imana
ni wowe waje mwisi kugira ngo abari mu rupfu babone ubugingo abari mu mwijima babone umucyo uyu ni umugore wa mwiza wihereranya abana bawe uvuganye n'abishamba ribabahara uvuganye n'abishamba ribakiza niyo mitima imitima yabo ibohoke ku imbere y'amaso yawe indimi zaba zatuye y'ukuru umwami natwe turabasengeye bashyigikire kandi bakomeze uhereye amasaha uhereye umwanya ijwi ry'abaregaga rikurweho migozi bari baboshye ikurweho imbabazi zawe zibomeho mwuka wawe abayobore aho batuye aho baba aho bakora byongera bimenyekane ko bavuye mu mwijima binjiye mu mucyo bavuye mu rupfu binjiye mu bugingo kandi mwami imana yacu bibagira umumaro byose muri iki gihe bashigaje cyo kubaho ubibahe kubw'imbabazi zawe tugushimiye kuba hariye kandi ubejeje kandi utunganyije ubugingo bwabo mazina yabo yandukuye mu gitabo cy'urupfu ahubwo yashyize mu gitabo cy'ubugingo kugira ngo uzahamagara bazumva amazina yabo bitabe ushimiye kubikoze iteraniro ryose tugukomeye amashyi kuko ijuru rinezerewe ni ku iteraniro ryose tunezerewe ku bwabo turashimye tunezerewe urakoze kubikoreye kwibahisha cyubahiro n'amashimwe n'ibibi byawe tubyambaje imana data mu izina rya Yesu umwami wacu amen ubwire Yesu ngo ko mbaye mu iteraniro ry'abera mwaba mu iteraniro wateranyemo wamvanye muri ibi wancomoye muri ibi ncomora hancomora hancomora umuntu wese areba ikintu gikaze imana yamucomoramo ikamwerekana ikamuvugaho ijambo turambura ibiganza dusenge mwami wacu Kristo Yesu zina rikomeye twahawe izina ry'ubuntu izina rikomeye ruruta amazina yo mu isi imana yabonye ko iri zina riryo rikenewe iri mu ijuru Paulo yandikiye abaroma yarababwiye ngo ubwitimanye umwana wayo w'ikinege ikamutanga kubwira iteraniro ikamutanga ku bwacu twese izaburite kumuduhana n'ibindi byose duhamagaye iri zina tuvuga abadayimoni bagahunga tuvuze iri zina rya Kristo Yesu tuvuga ikuzimu bakabandanirana tuvuga iri zina rireme ibitariho bikabaho rihindura amateka rihindura ubuzima dusengeye muri iri jambo turasenze tubwiye imana ngo nidufata akaboko Yesu ndakwinginze fata ababyeyi ukuboko fata ukuboko kw'abagabo fata ukuboko kw'abakobwa fata ukuboko kw'abaririmbyi fata ukuboko kw'iriteraniro buri wese amufata ukuboko bwira imana ngo fata ukuboko bwira imana ngo fata ukuboko umurinzi araririmba aravuga ngo fata ukuboko ngendeshe fata ukuboko kw'abashumba fata ukuboko kw'abahanuzi fata ukuboko kw'ababwiriza butumwa turasenze mwami dusohokane dusohokane Kristo sohokane aba bantu gira icyo ukora muri uyu mugoroba ibyanze guhinduka n'ibihinduke ibitemera n'ibyemere ibidakunda n'ibikunde ibyananiranye n'ibyemere ababuze imana bahure nabyo comora na hariya Yesu comora no muri biriya umuntu wese nabwira imana ngo comoramo mvana muri ibi tuva umuntu abwira imana niba uri mu kajagari ibwira ngo mvana mu kajagari vana mu batabyarume kubyara vana mu bakodesha unyubakire vana mu bagenza amaguru mu imodoka vana mu batiza ume kwiga senga vana mu bagumiwe ndashaka umugabo bwira imana ngo mu mugabo bwira imana ngo mu mugore bwira imana ngo mu kazi bwira imana ngo mu mugisha bwira imana ngo nyihererana tunganye bidatunganye bwira imana ngo kora kuri kiriya bwira imana igukureho amagambo bwira imana igukureho inimba bwira imana igukureho abazimu bwira imana idukureho imivumo mu izina rya Yesu duhamagaye imana izina rikomeye rema amashimwe muri iri teraniro twateranye amateraniro menshi ariko iribe spesiyali uko twaje siko turi butahe nidutahana amashimwe tuzongere guhora dushima izina rya tugukomeye amashi tugushimira kubikoze mu izina rya Yesu amina tera haleluya inkuru ni mama uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye inkuru ni mama uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye ni mama uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye
bavuze ko aruhura tanga n'imbabazi bavuze ko agira neza tanga n'unduta bavuze ko ari amashuri uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye bavuze ko aruhura aruhura bavuga ko ahoza amarira abayanize bavuga ko akize ibyatanga n'amahoro uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye niko nanjye namubonye niko nanjye namubonye Hallelujah!
Hallelujah, hallelujah. Kandi kwanditseho ngo uwe
misozi yose ni musi Yerusalemu niku witeke imana abasabanuwe manishimwe uwiteka aratugose abagose mugenda abagose muryama abagose mubyuka aratugose Ufite abaririmbyi turahari ati barahari Sejemu barahari barahari kumuhima barahari barahari naha barahari barahari abamapendo bariyo barahari solista arahari arahari batera arahari arahari pianista arihe arahari ati noneho ngiye kubabwira uko nubigenda mwebwe mugiye kuririmba nkubita bamoni mugiye ku
kuvuga ko nari imbabazi zanjye zihoraho iteka maze nze nkubitabamo nibihagurukije we maze baturera we maze baturera abagabo bamanuka hasi abagore barabivuga abasore barabivuga abana bato barabivuga maze baturera uko bavuga ngo urera imana igakubita magana inani uko bavuga ngo urera igakubita igihumbi cyarimwe uko bavuga ngo imbabazi zawe igakubita miliyoni abamoni bari benshi maze imana irabakubita ibakubitira mu kibaya mandi bakubita umuziki abandi barawukata abamapendo baraza abamapendo baraza umuziki barawukata abandi bakoma amashyi abandi bakoma amashyi abandi bavuze impundu we abandi bavuze impundu umuziki barawukata umuziki barawukata umuziki barawukata bivuzaga yakoze ibyo muhumurira cyakora imana maze imana irababwira ati ngaho mugenze gakeya imana irababwira ati ngaho mugenze gakeya irabaza muri bashyira ku munara hirengeye iyi mana ibashyira ku munara hano hirengeye cyane yego imana ibashyire ku munara imana ibashyire ku munara imana ibashyire ku munara imana ibashyire ku munara irababwira ati ngaho nimuze mbereke mwabashumba mwe yego batesuwite aba bapfuye ryari abamoni bapfuye ryari abica abana bacu bapfuye ryari abaza saa munani z'ijoro bapfuye ryari igihe mwavugaga ngo ndera nahitaga manuka maze ngakubita abamoni magana atanu icyarimwe igihe mwavugaga ngo ngira imbabazi nahitaga mbanyuka ngakubita mu cyico abamoni bose ngahita mbanyuka mwavuga ngo ngira imbabazi ngakubita n'utwana twabo mwavuga ngo ngira imbabazi abamowabu bose nkabica barongera baraserebura barongera baraserebura barongera barawukata we bamoni barapfa abayuda barawukata abayuda barawukata abagabo bakoma amashyi abagabo bakoma amashyi ababyeyi bavuze impundu baraserebura baraserebura maze baraserebura we maze baraserebura bivuze ko yakoze ibyo muhumurira cyakora imana atanga ihumure yose afata akanesha muhumurira cyakora haleluya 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 murakoze nimuhumure imana yabakubise abamoni maze barawukata we basohoka bawukata basohoka bawukata basohoka bawukata umuziki umuziki yesu we aha haleluya imana ibaraze neza mu izina rya yesu amina abafata icyarimwe igihumbi maze baraserebura we maze baraserebura maze baraserebura maze baraserebura maze baraserebura abandi bavuze impundu abandi bakoma amashyi sawa bivuzaga iyo akoze ibyo muhumurira cyakora imana yatanze ihumure yihuse afata akanesha muhumurira cyakora Hallelujah. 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 Hallelujah.